Ubaye iki se? Tunyure hano, ndabagusobanura yewe. Ntusi tunyure mu murima. Uretse gato, abantu b'imbwa mwa mani mwankoreye ubwa mani ku cyumweru. Yewe, ishati yanjye ukora nabi. Kuramo vuba vuba, kuramo, kuramo, kuramo. Igo. Yo. Igo. Yola. Uraryamye se? Shamani, wapi, ndi muri douche. Umva nyine ji. Mani, nanjye kukureba mani, ndi kubona wanaducafuje, nanjye ngo unyatse mani kuri kano gapanto n'agashati, bro. Mani, nanjye ndi muri douche, urukora izo ngiye kwambura nyine, urukora tutanazimeshe se. Umva bro, mani, ni ukuvuga ngo hari icyana agiye gusohokana mvanze, urumva njyewe ndwaneyo mani, ni iminota 30 ndahita nyisa. Sha, wapi mana, nanjye icyo niyo ngiye kwambara. Ariko urabizi bro. Ah. Mani, turangize gira vava, mbe gutegereje hano hanze, noneho tubiganireho. Ntari bitubwo, reka ndangize nyine ngire vuba vuba. Sawa. Bro, wowe gira vuba, ndi hano hanze. Ihute ingo nyine. Sawa. Kizaba nzankomugisha, ariko icyana nagisohokanye uyazi ngo ntabwo ndabona imyenda yo kwambara. None se mwana kamuzinzi ubwira ngo ari uko icyo cyane ugiye kureba kimeze uko? Uriya murezi yandwariye imyenda, ubwo se ariko ndambara iki? Ariko kaburetse ahantu agiye kujya ndahazi, reka ujye kumuraburiza, reka nambare. Ruka! Gusa ino nyana z'imbwa ziba ziri kumzuka muri iri joro, ko ziba ziri kumzuka ngo zize gukora iki? Umva mani, Ruka. Yo, kamuzinzi, ariko ni kamuzinzi. Yego mani, kamusinzi mani. Kamuzinzi, bimeze bite? Cyamaza nanjye maze kuba icyamamare, umaze kumenya n'ijwi ryanjye mani. Umva nyine. Aha. Mani. Aka gakwete siko ndi kubona wagahanaguye hakiri kare mwe mwikitonda. Umva bro, iyo mushushwe ngiye kuyambara mu kanya, kuko aho ndakandagira haraka. Iyo bajya bahita kandagira umutimbwe. Ugiye kujya ese bro? Bro, ngiye gusura icyana cyanjye, ngiye gusohokana hariya epfo kwa Damiye. Natwe uyu munsi ko dufite ibiproti byinshi, na nanjye ndaba ndi kumwe n'icyana mwa. Nose ubu bwavuje kunshakira agakimwa kano gatondo bro. Nyine ambara vuba uze tuvugane. Tuvugane? Kanze nambare faster faster nze tuvugane, dore ndi kwambara ndasoshe, nanze nambare niyo mushushwe nkukuri pe. Ngo kamuzinzi, ubu ndindiye gato. Yego. Sawa. Yibuka buriya ntiyagikira gahunda. Ariko afite ibindi bisupresse ntabwo ari muke yambaye. Aho ubundi si kamuzinzi, aho ndakandagira irakandagira umutima ngiye kwambara bro. Ntabwo byoroshye. Gusa nyuze. No mushushwe kanyambare ewana. Wahoraga waranzerereza ngo nyambare ni ukuri kw'Imana pe. Mushushwe wanjye sinyuze. Niko shaka kamuzinzi. Kamuzinzi. Nyine imbwa wasanga injyana mushushwe. Ngo yereke inyana z'imbwa z'iminsi ishaje zisigaye ziritiza. Kamuzinzi. Ako sheri. Bura kino gipangu. Nubwo nkodesheje muri annex. Njye na boss twagiranye amasezerano yuko ngiye kuzakigura mu minsi iri imbere. Kandi mama yarakiguze kino. Ni cyanyu? Yarakiguze. Nzanakigura rero. Ko njye nizo nzozi zanjye. Uzamwungure. Iyi toitire kasha. Ndayikeneye. Uzamwungure tu azayiguhera. Ubu rero sheri, ngiye kugusohokana muri no stress. Ingo. Habagamo urya gafi. Ntago ziba zimeze neza cyane. Ziraryohaga. Cyane pe. Habagamo n'ikirayi. Ntari. Ntago nakujyana ahantu. Nanjye ni ubwa mbere ngiye kunywa inzoga uzigure nzinywe. Ingo pe. Ko wambaye none se sheri wagiye kugura imyenda cyane? Man, ngenda twika. Wagize n'amavuno. Sha, amafaranga ari kukugaragaraho. Iye ni inkweto. Kabisa. Sha, nanjye zambura nkaka. Ingo pe. Wowe kuza uri kunywa nka Neza pipi neza. zawe mwa. Mvugize ngo kamuzinzi, kuko mvugiye kwicana ukuri kw'Imana. Kamuzinzi ka tipe karahivye. Ningafata ahubwo se nkica. Ahubwo se njyewe nawe mboneyeho mwa. Reba ukuntu imve nambaye. Ibaze nk'imve ngiye. Njyewe si icyo tuvuga ko mvuye muri dushe. Damiye. Icyo tuvuga ko mvuye muri dushe. Nawe mboneyeho. Noneho uri kureba neza neza. Imve nanitse kandagira umutimbwa yanjye sha. None se kambwiye watwaye iki cyawe? Ibaze ngo nari nyijyanye ahubwo. Nasi maze ngo imve ni maze kwimesera imyenda ndayanika, imaze kuba ndi muri dushe. Me basohotse ndebye nk'umutimbwe. Njye kandagira umutimbwa yanjye ndagafashe ndaganagura nukuri kw'Imana pe. Ariko tuve mu magambo, reka tujye kumushaka ko biri kunjya rwose. Bimeze bite? Ntabwo tuboneye kuri Kamuzinzi. Twakiyeho hano nta n'iminota 2 ishize. Mwamushakira giti. Ibyo turabikubwira ko umunsi tumubona. Ubaye iki se? Tunyure hano ndabagusobanura ye. Nose tunyure mu murima? Reka tunyure hano ndabamubwira. Oya oya. Ndabamubwira ariko. Isohokane. Nyine ba bro. Nyine mani ndaza kuvugana namwe kuri telefone mani. Ntabwo bufite. Abagabo si bizari. Ugenze make sister nukuri kw'Imana. Nk'abagore kwitondana ukuri kw'Imana. Umva ba bro. Oya ba bro, oya ba bro ibiki? Ba bro ibiki? Basi reka nkwereke. Oya reka amazi. Warusohokanye n'umukobwa mwiza nk'uyu. Ariya. Zino mufushwe zino kandagira umutimbwa. Si yambaye neza se? Yambaye neza nk'izanjye ariko. Ubu n'abasazi uyu mugabo wanjye avuye ejo muri Amerika. Ngo Nyina pataro se yambaye amahara ayitwaye. Mumbabarire mani turavugana. Turavugana ba bro. Nyine uba wawitonze nkubwire. Kuvugana nawe kweri. Burya njye uko byagenda kose ntabwo nava hano natwaye inkweto zanjye. Zashoka. Umva mani garafure. Yego. Basi ndakugurira. Sheri wowe n'inkweto. Basi buretse. Mani nyamara mani muri abantu b'imbwa mwa. Mani mwankoreye ubwa mani ku cyumweru. Yewe ishati yangira ukora nayisiga. Oya nawe ndora kudara nawe mamba wari. Sheri nawe uransize koko. Kuramo vuba vuba, kuramo uri mubi. Kuramo. Muneze sheri shambara zimbwa mani. Njye si wanjye buno nari nzi ko muri abantu b'imbwa gutyo mwa. Wanjye yamwisimbwa akora ko namubeshye. Fata. Nosigaye. Ariko sha buretse nanjye nzagura ibyanjye. Uzagura ibyanjye. Nyana zimbwa.